Ariko Masanka, ubu ururimi rwawe ntirwamugaye? Ubundi ujya ubasha kuvuga kumanuka? Kumanuka. Ibyo ari byo byose ni ukuzamuka gusa. Uyu mwaka ushize waratubwiye uti ubukungu bwazamutse ku gipimo cy'9.4%. Uyu mwaka uti ubukungu kubera korona bushobora kuzamuka ku gipimo cya 3.5%. Ibyo ari byo byose ni ukuzamuka gusa, ntabwo ushobora kumanuka. Birumvikana. Reka noneho nguhe urugero rworoheje kugira ngo ubashe kumva ibyo ndimo kuvuga. Birumvikana ko 9.4% ni umubare munini ugereranyije na 5.5%, ariko mu bijyanye n'ubukungu wabifata nk'urugero rw'ibijyanye n'umusaruro wenda wo mu buhinzi, nkamwe muba mu buhinzi. Niba mu mwaka umwe usaruye imifuka 10, uwundi mwaka ugasarura imifuka 3, biba bivuze ngo n'ubundi hiyongereyeho umusaruro kuri wa wundi. Ya mifuka 10 wari ufite, hiyongereyeho imifuka 3, bibaye imifuka 13 byiyongereye. Ariko ugereranyije n'igihe wasaruye imifuka 10, muri uwo mwaka usaruyemo imifuka 3, biba bivuze n'ubundi yuko wasaruye imifuka mike ugereranyije n'umwaka ubanziriza.